Nyuma yuko hamenyekanye amakipe abiri yazamutse ava mu cyiciro cya kabiri mu mupira w'amaguru mu bagabo, mu mpera z'icyumweru twasoje byari ngombwa ko hagati ya Gasogi United na Heroes FC hamenyekana uzamutse mu cyiciro cya mbere ari umwami w'icyiciro cya kabiri. Ibirori byabaye kuwa gatandatu tariki ya 27 Nyakanga 2019. Mu rwego rwo kugira ngo ishyiramo ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa birinde ibibazo byazavuka ubwo imwe mu makipe yatsindiye kuzamuka yazabitangaje ko itakizamutse, uyu mwaka bashyizeho guhatanira umwanya wa gatatu mu cyiciro cya kabiri kugira ngo nibiramuka bibaye izabi ya gatatu izaba ari izamuka. Uyu mukino w'umwanya wa gatatu niwo wabanjirije uwa nyuma, aho ikipe ya Sorwate FC yari yarasezerewe na Gasogi United yacakiranye na Etoile de l'Est yari yarasezerewe muri kimwe cya kabiri na Heroes FC, maze uyu mukino uza kurangira ari ibitego bitatu bya Etoile de l'Est ku busa bwa Sorwate FC, ibitego byatsinzwe na Niyonkuru Ramadan ndetse na Harerimana Jean Claude watsinzemo ibitego bibiri. Nyuma yaho ku isaha saa cyenda n'igice nibwo umukino wa nyuma wanzitse, umukino wari witabiriwe n'abakunzi benshi umupira w'amaguru mu Rwanda ku kigero cyo hejuru. Ni umukino watangiye ubona ko harimo gukanira na ku mpande zombi, ari nako ikipe zombi ubona zihanahana umupira ku buryo bushimishije, cyane ko izi ari zimwe mu makipe yaranzwe no gukina umukino usukuye mu cyiciro cya kabiri uyu mwaka. Kubera uko gukanirana cyane byaje kurangira igice cya mbere nta gitego kibonetse ari ubusa ku busa. Mu gice cya kabiri ku minota 34 umukino waje guhindura isura ubwo Nyarugabo Moyize ku ruhande rwa Heroes FC yafunguraga amazamu, ariko Gasogi ntiyahise icika intege kuko yakomeje guhatana kugeza ku minota 81 ubwo iyi kipe yabonaga penaliti yinjijwe neza na Dusange Bertrand, ari nako iminota 99 yaje kurangira amakipe yombi aguye miswi. Nyuma y'iminota 90 hahise hitabazwa za penaliti kugira ngo hamenyekane umwami w'icyiciro cya kabiri 2018-2019, aho izi penaliti zarangiye Gasogi United ariyo yekwanye igikombe yinjije penaliti enye kuri ebyiri za Heroes FC. Ngo kuba barabuze amahirwe muri uyu mukino nibyo byatumye batakaza igikombe, ibi bikaba byaratangajwe na Dushimimana Olivier kapiteni wa Heroes FC ubwo umukino wari urangiye. Umukino watangiye neza ariko ntabwo tugize amahirwe yo gutsinda, kuko barashyize hamwe nk'abakinnyi bagasenyera umugozi umwe, ngo nibyo byatumye begukana igikombe. Aya akaba ari amagambo ya Nkuba na Mark kapiteni w'ikipe ya Gasogi uyadutangarije nyuma y'uko umukino urangiye, ubwo arimo kubazwa na mugenzi we Kayitaba Bosco kuri mikoro za televiziyo Rwanda. Uyu munsi uranshimishije cyane kandi nawiteguye neza, uko nawuteguye niko bingendekeye, ndabishimira Imana. Nabonye mufite ibyishimo byinshi cyane na bagenzi banyu. Ese kuva shampiyona yatangira niyihe nama mwagiranye cyangwa niyihe nama wagiriye nka kapiteni kugira ngo mugire kuri iyi ntego yo gutwara igikombe? Inama twagiranye ni nyinshi cyane, kandi icyo zibyaye ni iki ngiki, ni igikombe, kandi twari dufite intego yo kuzamukana tubigezeho. Kuri Romami Marcel umutoza w'ikipe ya Gasogi United, mu byari ibyishimo ubwo yageraga ku muhigo we wo kuzamura ikipe akanatwara igikombe nk'uko yabitangarije kuri mikoro za televiziyo Rwanda, ari kubibazwa n'umufasha we wanaboneho kutubwira icyo yari yaramusabye uyu mwaka ujya gutangira. No, turi kumwe n'umutoza Romami Marcel. Coach Romami Marcel, wakiriye gute kubona igikombe? Okay, murakoze. Urumva ko kuri njye ni ibyishimo cyane kuba utsinze ugatwara igikombe. Ni ibyishimo kandi ni ibyishimo mbituye abafana bose ba Gasogi United n'ubuyobozi bwa Gasogi n'umuryango wanjye muri rusange. Kuzamura ikipe urumva ko iyo umuntu kubyakira narabyakiriye neza, narayizamuye ndabyakira, n'ubu ngubu ndacyabyakira kubera ko ndacyari mu byishimo kubera ko ibyo nkoze ku bwanjye ndi kwiyumvamo ko ari amateka. Ibyishimo byo biracyakomeza ku buryo ntabwo bisanzwe kuri njye. Okay, nanjye nka Madame Romami ndishimye cyane, namubwiye atuzanira igikombe none arakizanye, ndishimye cyane kandi merci, turishimye cyane. Kakoza Nkuriza Charles uzwi kwa zina ka Kensi, nyuma y'ibyishimo byinshi ku bw'ikipe ya Gasogi United yari imaze kwegukana igikombe ndetse ikazamuka no mu cyiciro cya mbere, ngo ntabwo aje mu cyiciro cya mbere aje gusuhuza, ahubwo ngo aje kubaka ikipe ikomeye izanagera ikajya yegukana ibikombe. Ubu ngubu igikurikiraho ni ukubaka ikipe, ni ukuranforosa ikipe, ni ukubaka staff technique, no gutegura ibisabwa byose na Ferwafa na CAF licensing. Muri ibyo ngibyo ngira ngo kwa kabiri tuzabereka umutoza wacu. Ni umutoza ufite ubunararibonye, ni umutoza watozaga imwe mu makipe y'ibihugu hano ku mugabane wa Afurika, ni umutoza watoje muri Iburayi mu makipe y'abana ya Zanderlecht, ni umutoza ufite lisansi ya
ni UEFA Pro A nokuvuga ngo numutoza mwiza cyane. Ikipe Gasogi United uretse guhabwa igikombe yanashikirijwe sheke ya miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda. Heroes FC yabaye ya kabiri ihabwa miliyoni 1.5, naho Etoile de l'Est yabaye ya gatatu ihabwa 500,000.